Sha Joli, ko ndeba uri kuhanya wiruka, ndetse ukabona nuka, uvuye he muri iri joro? Bwira ubu koko uvuye muri iki gicuku? Reka sha Ruku, ntabwo uzi ibimbayeho ubu ngubu. Nari nahanye gahunda n'umugore w'abandi, ariko ibimbayeho ni agahomamunwa ubikubwiye wa Ruku. Tubireke, reka tubireke, ko ibimbayeho ni agahomamunwa. Aha, ariko se sha Joli, ko nkumenyereye ibyawe, ko nkuzi koko, ngaho upfa kumbwira, byakugendekeye bite? Yewe, umva nkubwire, dore n'ubundi ni we nshuti ngira. Mbwira ngo uteze yombi. Umva, reka nkubwire, nari nahanye gahunda n'umugore w'abandi, twumvikana yuko ndi bujye kumureba umugabo we adahari, tukagira ibyo twiganirira. Nuko se byaje kugenda bite? Hora wumve se urwo nahaboneye. Nuko umugore yaje kumpamagara, ambwira ko umugabo yagiye. Nuko nanjye ngenda ntarwiyambitse, kibuno mpa amaguru, amaguru ntiyakoraga hasi, niruka koko nihuta. Nuko ngezeyo dukwema imyenda, tukigera ku buriri numva ku rugi ngo popo popo po. Umugabo aba araje. Nahise mfata imyenda ubwo ndambara, nca mu idirishya. Nuko kugenda nyiri mu idirishya, ntekereza ko nshobora gusimbuka nkagwa hasi nkavunika. Nuko nigumireza mfashe ku idirishya, ndakomeza ndahafata, ye karava koko. Ubwo se kuki utagiye koko uve mu rugo rw'abandi, ubwo bagufata koko Joli, byari kukugendekera gute? Nakomeje nitendeka ku idirishya, ndakomeza ndahafata, nabo bakora ibyo bakora. Barangije sha, bandenzeje, bajugunya agakingirizo bakarenza mu idirishya, karangije karaza nawe mu mutwe wanjye ngo pa. Sha byambabaje ariko. Joli, Joli, uranyemeje kabisa. Yewe, uracyari Joriji. Ahubwo se ugire ngo nibyo gusa byambayeho? Ubu muraceceka, ndacyakubwira. Icyambabaje muri byose ni uko umugabo yashatse kunyara kandi ubwiherero bwabo bwaruzuye. Urabyumva nawe, nta kabuza yanyaye mu idirishya, umukamuro wose wose unshiriraho. Nuko ndebye hasi ngo ntaruke, nsanga ni santimetero 15 naburaga ngo ntaruke ngere hasi. Nicuza ukuntu niriwe nitendetse ku idirishya, ntekereza ko ari harehare, gutaruka nkavunika. Byambabaje, ntabwo wabyumva. Ndagusuhuje wowe ukunda video za Joriji. Ni ukuri ni iby'agaciro kuba udukurikirana buri munsi uko bwije n'uko bukeye. Komeza kudufasha ukanda subscribe, like, comment na share kugira ngo bigere no ku bandi. Ni ukuri murakoze cyane, komeza udufashe, ibihe byiza.